turabaramukije abadukurikiye mwese ikaze muri uyu mwanya wacu wo kumva ijambo ry'Imana tutonze dusenge Uwiteka Mana isumba byose turagushimiye kubwo uyu munsi mwiza waremye kugira ngo tunezererwe Mwami Imana turagushimye kandi kuko uduhaye aya mahirwe kumva ijambo ryawe turagushimye kuko ijambo ryawe mwami wariduhereye kugira ngo ritwubake kugira ngo rituyobore ritugarure mu nzira ritumurikire kandi mwami Imana kugira ngo ridukize turizera yuko mwami Imana uri wese iri jambo riri bugereho hari icyo riri bumumarire kuri riri buhindura umutima we kandi rigasubiza ku murongo mwami mwiza ibye kugira ngo bijye mu bushake bwawe butunganye rwose ku buzima bwe urakoze mwami kubw'umurimo w'umwuka wera mu buzima bwacu urakoze mwami dusenze twizeye kandi dushima mu izina ry'umwami Yesu Amen. Inyigisho y'uyu munsi rero ni inyigisho ivuga ngo korera umwami bivuye ku mutima. Muri Samweli wa mbere igice cya 7 ku mungu wa 3 haranditse ngo maze Samweli abwira inzu ya Isirayeli yose ati niba mugarukira Uwiteka n'imitima yanyu yose nimwikuremo imana z'abanyamahanga na Ashtaroti mutunganirize Uwiteka imitima yanyu abari we mukorera Musa nawe azabakiza amaboko y'abafilisitiya. Nyuma kandi ni ngombwa gushyira intumbero yawe ku mwami umukorera n'umutima wawe wose. Muri Bibiliya muri Timoteyo wa 2 igice cya 3 ku murongo wa 1 turareba mu busemuro bwa Bibiliya bwitwa The Living Bible haravuga ngo umenye nibi yuko mu minsi y'imperuka bizaba bigoye cyane kuba umukristo. Twitegereje neza dusanga ko batavuga yuko bizaba bidashoboka kuba umukristo ahubwo bizaba bigoye. Bityo harakubwira gukorera umwami nubwo haba hari igihe bigoye cyangwa hariho no gutotezwa. Iki ntabwo ari cyo gihe cyo guhisha ubukristo bwawe. Nta kintu na kimwe cyaba impamvu yo gutwara intumbero yawe ikava ku mwami n'ubwami bwe. Bamwe bagira ishyaka ryo gukorera umwami iyo ibintu byose bimeze neza, igihe ubucuruzi bwabo buri gukura n'ubutunzi bwabo bwifashe neza. Ariko isuzumwa nyaryo riza iyo ibibazo bije bagacika intege maze bagahita batakaza rya shyaka ryabo. Abandi bo bakorera Imana gusa mu bihe by'ingorane ariko bamara kubona igitangaza cyabo bavuye mu kibazo ubwitange bwabo ku mwami bugahita buyoyoka. Haba hari ikibazo ntukemere yuko ibyo bikubaho. Gira umuriro ku bw'umwami ibihe byose, gira umwete mu bihe bikwiye no mu bihe bidakwiye. Ntukemere yuko habaho ikintu kirushanwa cyangwa gitambamira urukundo n'ubwitange ufitiye Kristo. Bibiliya iravuga mu Bakorinto ba mbere 15:58 ngo nuko bene data bakundwa mukomere mutanyeganyega murushaho gukora iteka imirimo y'umwami. Igihe ibintu byose bigenda neza komera, n'igihe ari igihe cy'ingorane nabwo komera ukorera umwami bikuvuye ku mutima. Bibiliya iravuga iti nugamburura mu makuba gukomera kwawe kuba kubaye ubusa, niko mu Migani 24:10 havuga. Makorosaye 3:23-24 naho haratubwira ngo ibyo mukora byose mubikore mubikwiye ku mutima nk'abakorera shobuja. Imana ihimbazwe. Reka dusenge, reka usubiremo aya magambo uyavuge yakuvuye ku mutima, kuko tugomba kwiga gusenga no kwatura ijambo ry'Imana. Vuga ngo data mwiza, nkora mfite umwete mu murimo nkukorera mukuri n'umutima wanjye wose. Nanze kuba icyangwe mu buryo nkorana n'umwuka. Mfite ishyaka gukorera n'umutima wanjye wose, nezerewe mu byiringiro kandi nihangana mu makuba. Ndakomera ntakimpungabanya mu izina rya Yesu. Amen. Imana yari ibizi yuko kuyikorera bitazaba ari ibintu buri gihe byoroshye, niyo mpamvu hari inyigisho nyinshi yakaba imirongo myinshi ya Bibiliya itubwira gukomera. Mu Baroma 12:11-12 haratubwira ngo mu by'umwete ntimube ibyangwe,
muhirimbane mu mitima mukorera umwami wacu mwishime mufite ibyiringiro mwihanganira makuba mukomeze gusenga mushikamye ibi biratwereka uburyo dukwiye kubaho mu gukorera umwami tugomba kwihangana tugomba gusenga kandi tugomba kugumana umunezero ibi kandi ntago ari kubw'ubusa kuko nta gihombo kijya kiba mu gukorera imana ntago ushobora gutanga ngo witange urushe uko imana itanga imana bwa mbere ni nyiri byose niyo yaremye byose ifite byinshi byo kuguha urayikeneye kurusha no kwigukeneye no kuvuga ngo mu kwitanga no kuyikorera ubundi nawe wagwikorera kandi habamo umunezero mwinshi kuko imana yaravuze ngo ntago izigera yibagirwa umuhate wawe w'urukundo ngo umuhate wawe ntago ari ubusa mu mwami ikindi ushobora kuba wifuza gukorera imana ariko buri gihe ugasanga byakunaniye ugasanga wagiye mu bindi ibyo biragusaba gufata icyemezo ugafata icyemezo kandi wibuka nk'uko iyi nyigisho yatubwiye dutangira wibuka ko turi mu minsi ya nyuma y'ibihe bya nyuma ibi ngibi ushobora kuvuga uti byavuzwe kera ibi ngibi ni amagambo ariko nuraranganya amaso ukareba ibiri kuba ku isi ntubura kubona ko satani n'abakozi be barimbanije bari gukora byinshi kandi n'ubugome ari bwinshi kandi ko n'ibihe biri imbere bitoroshye ikiza rero ni uko wafata umwanya wawe muri Yesu ubuntu bugihari ugahagarara ukareka akakwigisha ugahinduka hanyuma yazaza agasanga umwiteguye kuko kuza ko azaza kandi naho waba utemera no kuza kwe ibyo ari byo byose hari igihe wowe uzava kuri iyi si ujye guhura n'umuremyi wawe kandi icyo gihe ntacyuzi rero ibyiza ni ukwiyemeza gukorera umwami bigishoboka hakiri ku manywa kuko ngo ijoro riraje niko Bibiliya ivuga umwami Yesu ni umwami mwiza uhemba neza kubana nawe nta kindi byangana nacyo muri iyi si ni umukoresha mwiza ni umufasha mwiza kutamenyana nawe kutabana nawe ni igihombo gikomeye niba utarigeze umumenya ngo umugire umwami w'ubuzima bwawe najya ngo ngusabe ufate icyo cyemezo nanjye nkuyobore uko Bibiliya ivuga uko umwakira hanyuma ngo ugakizwa ukagira ubuzima bushya Bibiliya iravuga mu Baroma igice cya 10 ku murongo wa 9 na 10 ngo ni watuza kanwa kawe yuko Yesu ari umwami ukwizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa ngo kuko umutima ariho umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka iyo wijeje umutima wawe ubarwaho gukiranuka ngo kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa niba wizeye rero ko Yesu yaje mu isi akagupfira agapfira ibyaha byawe hanyuma Imana ikamuzura mu bapfuye uba akaba ari umwami ndagira ngo waturaye amagambo abe umwami w'ubuzima bwawe vuga ngo mwami Imana nizeye n'umutima wanjye wose Yesu Kristo umwana w'Imana nzima nizeye ko yamfiriye kandi ko Imana yamuzuye mu bapfuye nizeye ko ari muzima natuje akanwa kanjye ko Yesu Kristo ari umwami w'ubuzima bwanjye uhereye none binyuze muri we kandi kubw'izina rye mfite ubuzima buhoraho mvutse bushya urakoze Mana kubwo gukiza ubugingo bwanjye ubu mbaye umwana w'Imana haleluya niba umaze kuvuga iryo sengesho umenye yuko Imana yakumvise kandi ko yagusubije umenye ko by'ukuri ubaye umwana w'Imana ubu Satani ntacyo akikubaraho ni ukuvuga ngo iyo umuntu aje muri Kristo ngo ibya kera biba bishize ngo dore byose biba bihindutse bishya ariko kuko bivuga ngo dore ni ngombwa kubona ko byose bihindutse bishya Satani nakugaruraho ibitekerezo by'uko wowe udashobotse y'uko wowe wangiritse y'uko wowe uri umurwayi ibyo byose umubwire ngo ibyo ni ibya kera kandi kuko ndi muri Kristo byose bihindutse bishya ngo kandi ibyo bishya nibiva ku Mana biva kuri Satani ubu ngubu ntabwo bikiri ibyawe ubu ngubu byose bibaye ibiva ku Mana hanyuma rero nk'uko inyigisho y'uyu munsi yatwigishije utangire ubeho ubuzima uberaho umwami umushyira imbere umuhe priorite abe ari wuza mbere ni ukuvuga ngo igihe cyose icyo ugiye gukora umugisha inama umenye iki ijambo rye rivuga ku byo ukora umenye iki ijambo rye rivuga ku byo ugiye gufatiramo ibyemezo
uko niko kumuha niko kumukorera bikuvuye ku mutima kandi no kuvuga ngo ushake ibyo ashaka ukore ibyo ashaka byose uzabibwirwa n'iki uzabibwirwa no kwiga ijambo ry'Imana ubwo biragusaba kandi no gushaka itorero ukagira itorero ubamo ukagiterana nabera kugira ngo wige ijambo ry'Imana kandi ukorweho n'umurimo w'umwuka wera ikindi kandi wige kubana n'Imana umunsi ku wundi wige gusenga umunsi ku wundi mwakoze cyane rero mwese abo twabanye Imana ibahe umugisha kandi mugire ibihe byiza